Imana yambwiye ngo bamenyeshe yuko uyu munsi Imana ifite uburakari kuri bo, yuko Imana ishaka yuko uyu munsi bongera gusubira ku murongo bahozeho, kuko umwanzi yabagabyeho igitero uyu munsi wa none bakaba bageze ku murongo utari mwiza. Nuko Imana yambwiye ngo rero mbatangariza yuko itorero Imana yambwiye ngo ibyo ngibyo byose bakora irabireba kandi ije kubakoza isoni. Leta te tire de sako tamire de resire anta mesa akaya kastika meta pisoro kotanga sika me azarati me pe atapiro zoro kota sirika na ayazarati me atapiro kota sariatika. Imana ije kugaragaza abakozi b'Imana uyu munsi biyoberanya bakiyoberanya bakora ibyaha ariko mu nzu y'Imana bakagaragaza yuko ari abakristo. Ejo nateraniye ahantu ambwira ngo uyu munsi wa none nta torero ryari ryakajya ku murongo wo ku rufatiro wo ku murongo wa DPR. None ADPR rero koko umwanzi yayirwanije kugira ngo ayimaremo imbaraga n'ubushobozi bwose bwari buhari noneho imere nk'abandi. Samusoni yaravuze ngo umponza ahonza ukangira gukena gutya namera nk'abandi. Ni ukuvuga ngo nabo babashije kwerekana aho imbaraga zabo ziri, umwanzi arabinjirira arabasahura. Uyu munsi rero itoro rya ADPR umwanzi yararisahuye yarigize nk'andi madini. Ni ukuvuga ngo mu gihe kitari kinini, mu gihe gito cyane, abantu bose ni ukuvuga mutinganyi yarinjiye, mwuka wera arahagarara, ubusambanyi burinjiye, ubusinzi burinjiye. Itorero ry'umwuka urumva ritarangiye, itorero ry'umwuka riharangiye. Kandi Imana irambwira ngo nubwo bavuga ngo umushumba umukuru w'itorero, ntabwo umukuru w'itorero ari cyo kibazo, ahubwo ikibazo ni itorero muri rusange, ni itorero rirwaye. Njyewe ndamutse ndi muzima nkababwira ngo mukore bino nimubikore, namwe mushobora kunyereka ko ibyo ndimo bitari byo, ahubwo namwe mukashyira ku murongo wanyu mukambwira ati wowe dukore gutya, ibi nibyo byiza. Ntabwo ikibazo ari umukuru w'itorero. Imana irambwira ngo ibyo ngibyo irabirambiwe, ndetse nta nubwo inabishaka. Irambwira ngo ngende mbwire abahanuzi bari kuvuga ngo uyu munsi birakomeye, ngo nta gihe bitazabaho bikomeye kandi nta na biracitse inahari, kuko nta n'uwo bigeze bafata umunwa ngo bamubuze kuvuga, bamubuze guhanura, bamubuze gutanga mesaje Imana yatanze. Imana irambwira ngo mbwire abo bahanuzi rero, ubwo banze kuvuga bagiye kuzahaguruka bajye kuvuga ari uko bashyizweho umunyafu n'Imana. Bazavuga kubera ko bashyizweho umunyafu n'Imana, kubera ko banze kuvuga bakavuga ngo ibihe ntago ari byiza. Ese hari igihe cyo kuvugira Imana? Ni igihe cyo guceceka. Usambanye uburenze mu baririmbyi ndetse buranakomeye cyane. None kigiye kuzakurikiraho umuririmbyi uzajya uterwa inda, ntago bazajya bamutenga nk'uko byahoze. Uhubwo icyo bazajya bakora, bazajya bafata wa musore wamaze kumutera inda, bamubwire ngo nimugende mujye hariya mwitegure muzaze tubashyingire. Urumva ko ari ikibazo gikomeye cyane. Twebwe tuba muri ADPR, twe twabaye muri ADPR ngo tujye tubiganiraho, no guhagarara hariya ku isoko akagusuhuza, wageraga mu iteraniro ukabona abagufasha bagukizara ku ruhande bakubwira ati wapi, ntabwo kuramukanya mu isoko byemewe, ukaba ugiye ku ruhande kuramukanya byonyine gusa. Ariko noneho uyu munsi wa none umuntu uzajya uterwa inda ntazajya bamutenga nk'uko byahoze, ubwo uri umunyabwoba. Nta muntu mu gihugu cy'u Rwanda bigeze babwira ngo ntuzongere kuvuga Imana, ahubwo icyo bashaka ni uko abantu bakizwa bakamenya ubutumwa bwiza, bakamenya ijambo ry'Imana, abantu bakihana. Iyo abantu bihanye bakihana bari abajura, bakihana bari abasambanyi, bakihana bari abagizi ba nabi, ntabwo abakozi b'Imana tuba dutanze umusaruro mu gihugu. Umuntu akavuga ati njye nari umujura, akavuga ati njye nari umwicanyi, narabiretse numvise ubutumwa bwiza, numvise ijambo ry'Imana riranshengera mu mutima, umwuka w'Imana arambwira ngo nindeke gukora bino, ndangije mfata umwanzuro ndabireka. Icyo gihe tuba dutanze ubutumwa bwiza ndetse umusaruro ku murimo w'Imana ububonetse, ndetse no mu gihugu umusaruro ububonetse. Koko abashinzwe umutekano nta uyu munsi hari imigambi mibi Satani yabanze kubategura, ndetse abagabamo n'abadayimoni benshi. Abadayimoni yabagabye mu bakozi b'Imana, ibagaba mu bakristo, ibagaba mu baririmbyi. Ibyo bitero bimeze gute rero?
igitero gikomeye ni igitero cy'abadayimoni cy'umudayimoni witwa Kanyota. Umudayimoni witwa Kanyota yinjiye mu itorero. Umudayimoni witwa Kanyota yinjiye yinjira mu bwoko bw'Imana, yinjira mu baririmbyi, yinjira mu Bakristo, yinjira mu bakozi b'Imana. Dutangiriye mu baririmbyi, uyu munsi wa none umukozi w'Imana, umuririmbyi byana umukozi w'Imana araririmba agasoza atambika ikirenge avuga ko afite inyota. Ntabikorera ku mugaragaro, arabikora yihishe, akagenda agapfundura inzoga akanywa akagotomera, yarangiza agakora ibyo akora, yakwiborosa yakora ikisimbizi, yarangiza agafata inzira akagenda. Imana irambwira ngo ibyo murabikora ntabihorera, mukibwira ko muhanye namwe. Ariko umunsi umwe abantu b'Imana, abakozi b'Imana ba DPR ko uyu munsi bagiye kumera nk'abantu b'i Vatikani. Icyo ndakivuga, bagiye kumera nk'abantu b'i Vatikani ni ukuvuga ngo bo baranywa bagakora byose nta mupaka bagira, kubera ko niko itorero ryabo, idini ryabo ryubatse. Ntabwo idini ryabo ryubatse ribabuza kunywa inzoga, ntabwo bibiri abasomyi babuza kunywa inzoga, ibareka ibemerera kunywa inzoga bakayinywa. N'abandi rero nabo bagiye kumera nkabo, bihuze bahuze n'ibikorwa byose, basigare bari ku murongo umwe. Mwuka Wera bamaze kumufungirana, Mwuka Wera bamaze kumuhagarika. Uyu munsi wa none rero icyo Imana ishaka yuko abantu bari mu itorero rya Pentecote bagomba gukora uyu munsi wa none. Haleluya. Tsinzi yacu no musaraba. Ibendera ryacu twebwe abakijijwe. Twemeye isoni zawo. Niwe gusa utuneshereza. Manishime. Twemeye isoni zawo. Leka nizere ko mumeze neza kandi muri amahoro aho muhereye hose mu bice bitandukanye by'isi, amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo. Neza y'Imana nibane namwe kandi umugisha w'Imana ubomeho n'abanyu bose. Nizere ko mumeze neza rero, birashoboka ko waba udukurikiye ufite ikibazo, birashoboka ko waba udukurikiye ufite intambara zitandukanye, ibigeragezo bitandukanye. Nabwira ngo humura, haracyariho Imana itabara, haracyariho Imana irengera. Biravuga ngo ahari kurira kwararira umuntu ariko bwacya mu gitondo impundo zikavuga. Humura rero mu bibazo ufite, mu ntambara ufite, Imana iracyakora, Imana iracyashoboye, kandi mu byo ishoboye n'ibyawe birimo, ibyawe byose Imana bishoboye, byereka Uwiteka ubimukore uko yaje kwikorera imitwaro yacu yose. Wowe wishimye nawe turavuye ngo komera, kandi muri ibyo byishimo, muri uwo munezero ufite, ntibibe impamvu yo gutera Imana umugongo, ahubwo bibe impamvu yo gukomeza gushima Imana, uvuga ngo Mana aho ugejeje mbaye ngushimiye, kuko urugendo rwacyakomeje kugira ngo Imana ikomeze ikwagure mu byo ukora byose. Nepa muvugana kuri mikro, uyu ni Umusaraba TV wahageze. Kurasabusikaribu nimba utara kurasabusikaribu kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Turi kumwe n'umukozi w'Imana, muramuzi, ntabwo ari ubwa mbere mumubonye. Twamugariye kugira ngo twongere tuganire ku ijambo ry'Imana, twongere twumve icyo Mwuka abwira amatorero muri iyi minsi. Ariko kandi mbere yuko ntangira ikiganiro, reka ntambutse kano kantu. Birashoboka yuko mu nkuru tumaze iminsi tunyuzaho hari abantu bagiye bavuga ati ko mutangiye kugera muvuga ibindi bintu kandi mwagendera ku ijambo ry'Imana. Ntabwo ari byo, birabye ngombwa byo twagira ngo dusobanure, kandi iyo page ndakeka twarayirangije. Dukomeje muri gahunda y'ijambo ry'Imana, biravuga ngo abazi Imana nibo bazakomeza, nibamara gukomera bazakora iby'ubutware. Aho waba wacumujwe n'ibintu runaka wese, tumusabye imbabazi imbere ya kamera, twikomereze twamaze Yesu. Ka twakira umukozi w'Imana, Pastor. Uraho neza? Muraho. Umeze neza? Turashimye Imana. Twishimiye kongera kubana nawe, harashize iminsi tutabonana, ariko twishimiye kongera kubana nawe. Ndahari, Imana irakurinze. Wari umaze iminsi ushoshetse?
Наримази мисы чешется, монаваи худиари море бьешь. Бью монашака сибью, а ваша кучерахо. Котва дуфте бьешь, тургуане набью. Яго. Кали това тути хамагарие, това нави изабримунс. Уванг мову зматуваи, мотуваи мову намбарази тандуканье. Уджогу мокану, уджогу мовири, авари бьешь тугомба кучемур. Яго. Manishimwe ko byose nibo byumwakemuraga byose byaragenze neza byarabaye amahoro nabyo nishimwe tugomba gushimira Imana. Oya byabaye byiza twagize na Pasika nziza. Twabonye Imana yabanye natwe umunsi wa mwiza Imana itanga ni umugisha imvura iragwa. Buriya imvura ni ikimenyetso cy'umugisha. Yego. Imvura ni umugisha kuko iyo imvura iguye ubuzima rushobora kuba bwiza kuko nta buzima butagira amazi bubaho. Ngiye uko abantu nyarwanda bamenyereye yuko kuri Pasika imvura igwa. Yego. Imvura iguye akaba ari nkeya bagira ikibazo. Iguye ari nyinshi baravuga ati umunsi wabaye mwiza de n'ikimenyetso Imana yishimiye dore imvura yaguye. Yego. Umunsi wagenze neza rero Imana yacyaturinze. None uyu munsi twagarutse hano kandi turashimira Imana ko ikomeje kuturinda no kubana natwe muri byose. Kandi ndishimye ko nanye munyakiriye mukamumpaye ikaze. Twatumaze iminsi tutabonana mwamvugishije tuvugana ho gato. Numva mbaza ku cyerekeranye n'ubwira ko mfite ubuhamya. Ufite ubuhamya rwose, abambwiye ko ufite ubuhamya. Ufite imenya Imana yagukoreye, hari umuntu ngo abyumvishe. Urabona umuntu akimara kugeza nko mu myaka nk'irindwi kugeza imyaka mfite nk'ubu, umuntu aba afite ubuhamya bwinshi butandukanye, harimo ubuhamya mu byerekeranye n'idini. Yego ubuzima busanzwe bwa butandukanye ni ubuye buhamya mwifuza ko cyangwa se mushaka ko nge umuntu wambwiye ntago twaganira ibintu byinshi cyo nzi cyo yambwiye ati uriya muntu afite ubuhamya kandi bwafasha abantu babwumva bwabakomeza mu buryo mwe cyangwa se wenda avugana ko byenda kose nzabimusaba nabinyemera tuzazambwa ubuhamya afite ubundi tubuganire abutangariza abantu bose muri urwo rwego cyagenda guhamagara nkubwira nti nta buhamya ufite nta kimana irambwiye ati ninyemera kugaruka kuri kamera nzasa Uwo muntu yagombye kuba yakundoshyeho gato nzamubaza ndamuzi kuko ariko nawe kandi turi kumwe sinamenya ngo ni buhamya buhiye nahira he kuko buriya abakozi b'Imana tugira ubuhamya bwinshi jya wumva benshi bavuga ko hari Imana yabavanye mu buryo bw'ubukene se mu buryo bw'uburwayi se mu ubuzima tubayemo ariko mu byambwiraga yavugaga ku buhamya busa nk'ubufatiye no ku bintu by'uburwayi hari sinzi ukumva imeze uburwayi bimeze gutyo uburwayi ukuntu wacitse urupfu ukuntu ngagira ucika impfu zitazabazwe tuva ari ubwo buryo yambwiragamo oya oya uyindego umutego uyindego umutego oya ntago ari umutego uhite uyindego umutego kuko ntago namenye icyo nakubwira ubu tuvugana ku byerekeranye n'ubuhamya kuko ngiye ntanga ubuhamya ari mwuka wera anyoboye kandi ubu ngubu hashize imyaka irenga itanu ntatanga ubuhamya Kunatanze ubuhamya mu buryo buhagije kandi koko nibyo byari bikwiye ari ibyo Kristo yagiye akora hari impanuka z'imodoka hari byinshi byagiye bibaho Imana byose irabidukiza ni ukuvuga rero mu buzima bwacu tubayemo ntago twabura ubuhamya n'ishoka ko nta muntu utagira ubuhamya ntacyo nimba mwuka nakoyora uzabitubwira mwuka wera nzi ko ajya twumva kandi amenya ibidukwira n'ibyadufasha yewe mwuka wera gusange nakwemera uyindego umutego wowe ndagushyira muri ka ya mwarimu ubu tuvugana ibintu mbaza urabizi ubwo ntucumuriye kuri kamera wowe mbaza nkusubize nimba nshobora kugusubiza cyangwa se ntashobora kugusubiza kubera ko ibyumba turabizi ubwo urimo urantega kugira ngo mbivuge wowe rero mbwira kuko njyewe ntange umwuka unyoboye ni umwuka w'Imana umwuka kugiye kugwaho gatoya ndagwaho gato nimba bidashoboka umwuka kugiye yuko hari uburyo hari utumbizimo ayambwira yakubwiye mu gihe cyane nge nuko yambwiye ko ari imfungwa warokotse nimba ari z'amasasu sinzi kujya yimbwiragamo reka nkubwire rero wowe urinyura ku ruhande ngo mbitomore ku mugani w'umurundi mbiguhe neza ariko ntago ndaza kubiguha nta nubwo nzigera mbiguha mwuka nawe kubwira uzabivugana niyo mpamvu nashobora kubikubwira kuko njyewe nubwo uteme no kunoshaho gato ngo umbwire ibyo mwaganiriye ndabizi ntabwo yabimbwiye ariko si bibi sinanamuzi ariko nta bibi sinanamuzi ariko nyine no kumumenya ariko ikibazo kirimo gishobora gutuma natanga ubwo buhamya ni ubuhamya bwerekeranye n'akazi
aha genda kubwira ibyo nzi nge nkuko w'Imana ari muri nge urumva nubuhamya bwerekiranye nakazi ako kazi rero si nkavuga ntago wikihore ntukavuga nange simbishaka kavuga ariko cyo shaka kugira ngo nkubwire akazi karakozwe kandi kagomba gukorwa kandi kagenze neza kandi kaje gafite inyungu kuri benshi kuri wowe n'igihugu cyacu n'abandi benshi yego ubwo rero nimba harimo abagakoze abagakoze bose barahembwe deja kandi umwe bambuye pe wese yarakoze kandi ahembwa kandi umuntu yahemberwaga ibyo yakoze buriya rero abantu iyo bari mu rugamba kamyite nk'urugamba burya hari imirimo ikorwa ariko ikabigoranye Satani akabaye gutegeramo ahubwo arabo Satani yayitegeyemo nyine barigendera ibyo byarangira ariko nk'umuntu nkanjye Imana yafite umugambi ubivamo amahoro sinacyari muzima ako kazi rero sinshobora gutangariza kwiyica no kwiyikamera y'isi ntabwo ibyo bishoboka kuko nta kazi kari ngombwa kandi kakozwe kandi n'uyu munsi deja karacyakorwa n'uyu munsi karacyakorwa yenda kahindurirwa isura y'imikorere ariko n'uyu munsi karakorwa nawe uragakora kandi ntago ntago nyigakora ntago nyigakora akazi umuntu aragakora akagasoza kagafata abandi kuko ntago akazi aha urya ubuzima bw'umuntu yego ariko reka tubyire n'Imana dushaka kuzashimaho gatoya bitewe n'ibyafasha abantu oya nta byafasha abantu birimo nimba nta birimo tutatubye ariko nta ako kazi ko nakumvisheho najye numukakamishuye oya uwo muntu ashaka kuba atanabizi ahubwo kuko umuntu njye abimbwira sibanga mbwe ko ari ubuhamya watambukije muri gusengana mu cyumba yumva bufashije abantu ambwira ati uzamubwira ku buhamya turiya muntu yagiye arokoka impfunyishi zitandukanye nubwo buryo nabimbwiyemo ubwo ngo uzamusobanuze neza ahubwo ariko nimba ari uwo murongo w'akazi oya ntago ari uw'akazi uko akazi ntago ntacyo bitubwiye oya si ngombwa akazi karakoze kandi kagenze neza ntabwo dushaka kumenya ko ariko icyo zituzuko twakozwe neza kakozwe neza aho nta kibazo ibyo ntanicyo bitureba kandi kandi icyo byafasha abantu ntacyo byafasha abantu ibyo ntacyo byafasha abantu yego reka twatangiye ikiganiro cyacu imvura ntabwo yakubangamira ntabwo iri akaba nyinshi kereka bihindutse sirahitara tuba dukomeje twabo dukomeje tuba dukomeje niba imvura ibaye nyinshi turahindura location mbona mu mashusho ari nyinshi ntabwo uri kwica tube dukatsitinze duhindure reka tube turihagaritse yego twikomereze nubwo imvura yari tuvangiyeho gatoya abantu ubwo mu buhamya ufite ubwo uzabona ari ngombwa n'umwuka kwemesha abikwemeje ko biravuga ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana uzabivuga umwuka natubwira ati ntabwo ati stop ceceke kumvira umwuka nibyo bya mbere nibyo bya ngombwa sibyo kwange nemera ko ikintu cyose wakora utayobewe n'umwuka ugamije kwemeza abantu gusa nta gaciro kigira cyakuvuga twize gutura n'umuntu akayavuga ngo Imana nkora ibindi ntabyo yakoze kugira ngo yemeze abantu ko ari usenga cyane ariko nkabona nabyo nta kamaro bifite yego twari turi kuvuga twari turi kuguha ikaze mu kiganiro cyacu buriya nuko twamanzaga kuriya uyu munsi nanone batubwiye ko none Imana yakwemere kuza bitewe n'ubutumwa Imana yaguhaye ntabwo uhamagaye ubushize nkubwira ibyo bintu by'ubuhamya rero niko ushaka ko dukorana ikiganiro tereka reka nta makuru nta mesaje Imana irampa ariko kandi mu kiganiro twakoranye ubushize wari gutambutsa mesaje abantu benshi bakavuga ati rwose amen amen tuyu muntu ari umwuka w'Imana benshi ndakeka n'abaguhamagaye ndasimbizi baramamagaye ati umuntu none bamwe bakavuga ati baramamagaye buri kiba gishimishije iyo message bayumvise buri kintu cyashimishije muri byose nuko wabonetsemo abantu bihana icyo niyo intego yacu dufite kavuga ati rwose narumvise ntazavaho ngenda mu bibazo ugasanga ndarimbutse nari sengeraga hanaha ariko Imana irampata kugira ngo nongere nihane ubundi bushya ko nasayishije naguye none umukozi w'Imana asengera ubwo butumwa babwabaye bwiza yego bate uriya muntu ni namukuru niko bajyaga bavuganye ndabwo abantu bagiye babimbwiye ko nabanditse muri comment ati bamuvanye oya bate ntago yakwemera kujya kuri kamera aje kubeshyera Imana uriya wa uvunwa ni iki se niko ayo makuru niyo bambwiye Imana ishimwe cyo dushima Imana uko imbuto wabibye ubutumwa watanze bwagize akamaro kandi cyo twifuza nuko abantu bumva ubutumwa ariko kandi bakihana bumvisha ubutumwa ntibihane nacyo byabimaze tudushaka rero impamvu tugira ngo ubutumwa Imana itanze message Imana itanze ishorerwe
n'umwuka wera. Ari naho tugiye gutangira byo kutambutsa ubutumwa, turagusaba kugira ngo umanze usenga Imana. Numara gusenga Imana nkunda kuvuga ngo ukunguka kwibara twigendera uko ngoko. Uvuga iki? Kuko Imana cyatanze message ntago mashaka kuyivugiramo. Uko ushaka kuvuga ugasanga uvanye mu ugiye kuvuga iby'Imana itagutumye. Sanga uvuye mu mavuta utesha. Cyane nkunda gucomokoye. Hari ibintu njye bajya bavuga ngo gutuka umwuka wera abantu bakabyumva ukundi ko no kuvuga ikintu uvuga ngo umwuka cyangwa bajya bagatwigisha ngo bavuga umuhanuzi yari guhanura. Ntiwemeye kuvuga niko yajya gatubwira. Ntiwemeye kubumbura amaso nuko nakuzatubwira. Urabona abarokore bakunda kuba cyane cyane umuhanuzi agiye ubuhanuzi buza abantu yo gusenga umuntu yari gusenga nk'uko Imana amatsa abantu barahanuye. Umuntu arahanuye. Hatuye ati rero nimba hanuye muri gusenga mwese. Baratubwira ati niwibeshye ukarebura buri kureba mbona ijisho ry'Imana. Na tugakora tubitinya gutyo kandi byaradukujije byatumye dukora dutinya Imana twubaha Imana. Na kugeza n'uyu munsi bitewe n'itorero ryagiye ritura itorero twagiye dukwakuremo n'uko ryatureze kandi ryubahwe nanone ntabwo nabivuga. Reka tugusabe nano usenge Imana numara gusenga Imana tubwiye ati ese message Imana yatumye imeze gute imeze gutya yambwiye kunyitambutsa gutya ni karibu. Reka kuba Imana dusenge. Mwami Imana turagushimye muri kano kanya turushimiye ko watwemereye ko tuboneka ahantu ku Musaraba TV. Ndagushimye kuko uyu munsi wari umunsi wateganije kugira ngo nongere kugaruka kuri ino kamera. Tuguhaye ikaze na karibu Mwuka Wera, ngwino ubane natwe, utangirane natwe, usozanye natwe. Ntiyabaye njye ugaragara, ahubwo Kristo ugaragariye muri njye kugira ngo mesaje wampaye ifashe imitima yari kumwe natwe n'abaza kutwumva n'abazadukurikira bose, kandi ijambo baza kumva, mesaje baza kumva ihindura imitima yabo kugira ngo barusheho kuvaho bari bari batera intambwe bagana ahuri kugira ngo bave mu bizira ahubwo baze mu ijambo ryawe kandi bayoborwe na Mwuka Wera kandi bacishwe bugufi n'ijambo kugira ngo icyubahiro kibe cyawe. Urakoze rero ngwino utangirane natwe usozanye natwe icyubahiro kibe cyawe iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Shimye Imana muri kano kanya ko nongeye kugaruka ku Musaraba TV. Imana yambwiye yuko ngomba gutanga message ku itorero rya DPR mu Rwanda kuko hari ibintu byinshi bitameze neza uyu munsi kandi itorero ryatangiye neza ariko ririmo ryagenda mu buryo butameze neza. Imana yambwiye ngo mbamenyeshe yuko uyu munsi Imana ifite uburakari kuri bo yuko Imana ishaka yuko uyu munsi bongera gusubira ku murongo bahozeho kuko umwanzi yabagabyeho igitero uyu munsi wa none bakaba bageze ku murongo utari mwiza. Nuko Imana yambwiye ngo rero mbatangarize yuko itorero rya DPR uyu munsi rifite abakristo badahagaze mu ijambo ndetse uretse n'abakristo n'abayobozi ntabwo bahagaze mu ijambo kubera yuko umwanzi yamaze kuba bibamo imbuto kandi imbuto yamaze kuba bibamo zamaze gukura. Imana yambwiye ngo nyuma yuko bakiriye ubutinganyi, nyuma yuko bahagaritse Mwuka Wera, uyu munsi hari imigambi mibi Satani yabanze kubategura ndetse abagabamo n'abadayimoni benshi. Abadayimoni yabagabye mu bakozi b'Imana, ibagaba mu bakristo, ibagaba mu baririmbyi. Ibyo bitero bimeze gute rero? Igitero gikomeye ni igitero cy'abadayimoni, cy'umudayimoni witwa Kanyota. Umudayimoni witwa Kanyota yinjiye mu itorero. Umudayimoni witwa Kanyota yinjira mu bwoko bw'Imana, yinjira mu baririmbyi, yinjira mu bakristo, yinjira mu bakozi b'Imana. Dutangiriye mu baririmbyi, uyu munsi wa none umukozi w'Imana, umuririmbyi byana umukozi w'Imana araririmba agasoza atambika ikirenge avuga ko afite inyota. Ntabikorera ku mugaragaro, arabikora yihishe, akagenda agapfundura inzoga akanywa akagotomera, yarangiza agakora ibyo akora, yakwiborosa yakora ibikisimbizi, yarangiza agafata inzira akagenda. Imana irambwira ngo ibyo murabikora ntabihorera mukibwira ko mpanye namwe, ariko umunsi umwe Imana ngo izabizana ibishyire ku mugaragaro. Ikibazo kirimo rero ni ikibazo gikomeye, ni uko uyu munsi wa none bahagaritse Mwuka Wera, uyu munsi bakaba biyobora.
nukuvuga ngo nimba itorero ryaratangiye ari itorero ry'umwuka wera uyu munsi rikaba ari itorero rikorera mu mubiri mwuka wera ntiyemewe nukuvuga rero ngo uyu munsi mwanzi yarinjiye akimara kwinjira ntibashobora gusobanukirwa yuko yabinjiranye uyu munsi hari ikibazo giteye gutya ubusambanyi burenze mu baririmbyi ndetse buranakomeye cyane none kigiye kuzakurikiraho umuririmbyi uzajya uterwa inda ntago bazajya bamutenga nk'uko byahoze uhubwo icyo bazajya bakora bazajya bafata wa musore wamaze kumutera inda bamubwire ngo nimugende mujye hariya mwitegure muzaze tubashyingire urumva ko ari ikibazo gikomeye cyane twebwe tuba muri ADPR twe twabaye muri ADPR ngo tujye tubiganiraho no guhagarara hariya ku isoko akagusuhuza wageraga mu iteraniro ukabona abagufasha bagukiza ku ruhande bakubwira ati wapi ntabwo kuramukanya mu isoko byemewe ugukabugiye ku ruhande kuramukanya byonyine gusa ariko none uyu munsi wa none umuntu uzajya uterwa inda ntazajya bamutenga nk'uko byahoze ahubwo bazajya bamubwira ngo genda ushake ibishoboka tugushyingire icyo ni kimwe Imana irangije irambwira ngo ni itorero ryatangiye rigaragaza imbuto nziza abantu bararikunda ndetse banarishyigikira ndetse riranagoka ariko uyu munsi ikigiye gukurikiraho ni uko abakozi b'Imana bagiye kugaragara bashinga ububari hirya no hino kandi bakomeza gukora umurimo w'Imana akaba afite akabari ariko akaba akora n'umurimo w'Imana kandi ntiyagira umuntu umuhagarika kuri wa murimo akora abantu bakabivuga bikarangira gutyo bizagenda guterera ni ukuvuga ngo gukora uwo murimo w'Imana n'umuntu afite akabari muri ntago byemewe ariko uyu munsi byamaze gushyirwa mu bikorwa ndetse nubwo bitarerwa ngo bigaragaje na kwijana ariko uyu munsi umuntu ashobora kuba umukozi w'Imana ariko yitwa ariko akaba afite n'akabari uyu munsi rero aho ngaho niho Satani agejeje itorero ni ukuvuga ngo abantu bazajya bashinga akabari babe n'abakozi b'Imana none kigiye gutera ibyo ngibyo ni ikibazo cyo gushaka indamu cyo gushaka ubutunzi wowe nuramuka mu Kristo ugiye kuva ngo kanaka yakoze ibi n'ibi namubonye akora ibi n'ibi bazakubwira ngo reka tubanze turebe neza nimba koko ibyo bintu yarabikoze niba mara kubona wa mu Kristo bakare mu Kristo watanze report y'ibyo yabonye bakareba nuwo ari kutangira ikirego wowe mu Kristo bazakubwira ngo tegereza kubera mpamvu kibaza kubwira ngo tegereza rero ntago bazamutenga ngo bashyire ku ruhande nk'uko kera byakorwaga ahubwo ikibazo gihari bo bazamufata bamubwire ngo mbese ibi n'ibi warabikoze bamubwiye ati Imana ikubabarire agume mu itorero wowe wazamuye ayo makuru bakugendeho baguca intege kubera impamvu kibazaguca intege rero nuko wa wundi uwakoze ibyaha binagaragara binafatika uyu munsi wa none atanga icya cumi n'amaturo n'andi maturo yose akenewe mu nzu y'Imana ariko wowe ukaba udafite ubushobozi bwo gutanga ayo maturo ndetse no gukora imirimo isabwa n'itorero hagati mu itorero ubwo kwerekana yuko umuntu yakoze icyaha nta kintu bizaba bikimaze bizakomeza bikure nibimara gukura usange n'abayobozi uyu munsi wa none inzoga n'utazicuruza arazifite mu nzu iwe hari amadini ntari buze kuvuga ageze muri atatu tugira mu gihugu cyacu atemera inzoga ariko abakozi abitwa abakozi b'Imana aribo twe iyo mvuze abakozi b'Imana nange ngomba kwishyiramo kugira ngo byumvikane neza noneho bo bakagira inzoga banywera mu nzu zabo mu cyumba cyabo bakazigura bakaziterekamo aho ngaho bakazinywa nta muntu ureba ninjo ariko Imana yambwiye ngo ibyo ngibyo byose bakora irabireba kandi ije kubakoza isoni leta te tire de saco tamire de resire anta mesa akaya kastika meta pisoro kotanga sika me azarati me pe atapio zoro kota sirika na ayazarti me atapio kota sariatika Imana ije kugaragaza abakozi b'Imana uyu munsi biyoberanya bakiyoberanya bakora ibyaha ariko mu nzu y'Imana bakagaragaza yuko ari abakristo ejo nateraniye ahantu nubwo hahoze ari iwacu ariko umwuka w'Imana yanjyanyeyo hari ibyo yashaka kugira ngo anyereke ndagenda ndareba kuko nsanga mwuka wera ibyo yanyeretse ni ukuvuga ngo Satani yamaze gufata abaririmbyi arabinjirira arangije yinjira no mu bakozi b'Imana icyo umukristo akoze umushumba arakireba akakihorera bitewe n'iki bitewe n'inyungu bamufiteho mu itorero
ibyo rero ntago bizatuma umurimo w'Imana utera imbere ngo ubashe gusubira ku rufatiro wahozeho kubera yuko uyu munsi ni ukureba ku butoni bakareba icyo umuntu yakoze niki icyo yinjiza mu itorero niki nimba nta kintu winjiza biza kubibona neza mu gihe gitoya yuko ibyo nakubwiye ari ukuri uzase n'upima ubone umuntu witwa umukristo ariko ukurushije ubutunzi umubone mu cyaha ugende ubwire umushumba ngo nabonye kanaka mu cyaha hanyuma uzambwira igisubizo yagushubije cyangwa se uzabyohereze muri komantire uvuga ati ngiyewe naramubonye ndamutangaho ikibazo mbibwira umushumba yabigenje gutyo nagusubiza ibiri byo we azaba akiri mu mwuka w'Imana ariko ntibitinze ntibiteye kabiri nuramukumureze bitewe n'uko akurusha imbaraga z'umufuka ntago ibirego uzaba watanze bizigera byakirwa Imana irambwira ngo ibyo ngibyo irabirambiwe ndetse nta nubwo nabishaka irambwira ngo ngende mbwire abahanuzi bari kuvuga ngo uyu munsi birakomeye ngo ntagiye bitazabaho bikomeye kandi nta nabiracitse inahari kuko nta n'uwo bigeze bafata umunwa ngo bamubuze kuvuga bamuze guhanura bamuze gutanga message Imana yatanze Imana irambwira ngo mbwire abo bahanuzi rero ubwo banze kuvuga bagiye kuzahaguruka bajye kuvuga ari uko bashyizweho umunyafu n'Imana bazavuga kubera ko bashyizweho umunyafu n'Imana kubera ko banze kuvuga bakavuga ngo ibihe ntago ari byiza ese hari igihe cyo kuvugira Imana ni igihe cyo guceceka nimba turi abakozi b'Imana tugomba gutambutsa ubutumwa bwiza bw'Imana nta mpamvu yo kuvuga ngo igihe runaka kirageze duceceke bitewe n'uko tubona bitari byiza Imana irambwira ngo abanyabwoba ntago bazigera baragwa ubwami bw'Imana gukora abanyabwoba nimba utinya kuvuga ubutumwa bwiza bw'Imana kubera yuko ubona ngo byagenze gutya uri umunyabwoba nta muntu mu gihugu cy'u Rwanda bigeze babwira ngo ntuzongere kuvuga Imana ahubwo icyo bashaka ni uko abantu bakizwa bakamenya ubutumwa bwiza bakamenya ijambo ry'Imana abantu bakihana iyo abantu bihamye bakihana bari abajura bakihana bari abasambanyi bakihana bari abagizi ba nabi ntabwo abakozi b'Imana tuba dutanze umusaruro mu gihugu umuntu akava ati njye nari umujura akava ati njye nari umwicanyi narabiretse numvise ubutumwa bwiza numvise ijambo ry'Imana riranshengera mu mutima umwuka w'Imana arambwira ngo nindeke gukora bino ndangije mfata umwanzuro ndabireka icyo gihe tuba dutanze ubutumwa bwiza ndetse umusaruro ku murimo w'Imana ububonetse ndetse no mu gihugu umusaruro ububonetse koko abashinzwe umutekano ntago bazaba bagihanganyira n'abajura ku manywa na ninjoro kuko bazaba bamaze kumva ijambo ry'Imana bakareka kugira nabi bakareka ubwicanyi bakareka ubugome ariko Imana niramuka igutumye ugatinya kuvuga babicanyi se babasambanyi se baba nibakora ibyaha se bazabireka gute kandi twaretse kuvuga Imana irambwira ngo abahanuzi bameze gutyo nimba badashoboye kuvuga rero bazavugishwa n'inkoni kandi nimba batanavuze Imana ihagurukije abandi bahanuzi benshi bo guhanura ndetse no kuvuga kubera yuko abakozi b'Imana ntago bigeze babura ahubwo ikibazo gihari uyu munsi wa none ubutumwa dutanga buragira mu mitima y'ababwumva ubutumwa dutanga se burabasha kumvikana Imana irambwira ngo uyu munsi wa none nta torero ryari ryakajya ku murongo wo ku rufatiro wo ku murongo wa DPR none DPR rero koko umwanzi yayirwanije kugira ngo ayimaremo imbaraga n'ubushobozi bwose bwari buhari noneho imere nk'abandi Samusoni yaravuze ngo umponza ahonza ukangira gukena gutya namera nk'abandi ni ukuvuga ngo nabo babashije kwerekana aho imbaraga zabo ziri umwanzi arabinjirira arabasahura uyu munsi rero itoro rya DPR umwanzi yararisahuye yarigize nk'andi madini ni ukuvuga ngo mu gihe kitari kinini mu gihe gito cyane abantu bose bazahabwa liberty usanga umuntu wese arakora icyo ashaka nta muntu bazabuza kwambara ibyo ashaka nta n'umuntu bazabuza gupfumura amatwi nta n'umuntu bazabuza icyo ari cyo cyose ahubwo ikintu bazasigara bacunga umuntu wanyweye ibisindisha akadandabirana mu muhanda uwo nguwo niwe bazajya batenga wenyine ariko wanyweye icupa kanaka akamubona ko yari nyweye akagenda akabivuga bitewe n'uko azaba murusha titre ntacyo bizatanga bazamwihorera
ni ukuvuga rero ngo uyu munsi wa none itorero ryari itorero ry'umwuka Satani arigeze ahakomeye cyane arigeze ahakomeye arigeze kuri ni ukuvuga mutinganyi yarinjiye mwuka wera arahagarara ubusambanyi burinjiye ubusinzi burinjiye itorero ry'umwuka urumva ritarangiye itorero ry'umwuka riharangiye kandi Imana irambwira ngo nubwo bavuga ngo umushumba umukuru w'itorero ntago umukuru w'itorero ari cyo kibazo ahubwo ikibazo ni itorero muri rusange ni itorero rirwaye njyewe ndamutse ndi muzima nkababwira ngo mukore bino nimubikore namwe mushobora kunyereka ko ibyo ndimo bitari byo ahubwo namwe mukashyira ku murongo wanyu mukambwira ati wowe dukore gutya ibi nibyo byiza ntago ikibazo ari umukuru w'itorero ahubwo ikibazo ni uko Satani ihagurukiye itorero yinjira mu bayobozi yinjira mu bakristo yinjira mu baririmbyi yinjira mu badiyakoni mu byiciro byose nta namwe Satani atigeze agira Mwuka wera arazimye ubutinganyi burinji ubwicanyi burinji ubusinzi burinji ubugambanyi buhawe intebe abakozi b'Imana duhagaze uyu munsi wano ese tuzahembwa gute ko bibiri tubwira ko umuntu wese azahabwa ingorano z'ibyo yakoze imirimo myiza ikabidahari kandi abari icyitegererezo uyu munsi bakaba banywe ibida ibisindisha bakaba banywe ibidandabiranye none uyu munsi wa none ubutumwa bwiza buzatambuka gute Imana irambwira ngo uyu munsi wa none mbwire abantu b'Imana abakozi b'Imana badeperi ko uyu munsi bagiye kumera nk'abantu b'Ivatikani icyo ndakivuga bagiye kumera nk'abantu b'Ivatikani ni ukuvuga ngo bo baranywa bagakora byose nta mupaka bagira kubera ko niko itorero ryabo idini ryabo ryubatse ntago idini ryabo ryubatse ribabuza kunywa inzoga ntago bibiri abasomyi babuza kunywa inzoga ibareka ko ibemera kunywa inzoga bakayinywa nabandi rero nabo bagiye kumera nkabo bihuze bahuze n'ibikorwa byose basigare bari ku murongo umwe mwuka wera bamaze kumufungirana mwuka wera bamaze kumuhagarika uyu munsi wa none rero icyo Imana ishaka yuko abantu bari mu itorero rya Pentecote bagomba gukora uyu munsi wa none ni ukuvuga ngo uyu munsi wa none umuntu wese agomba kuba amaso akareba ijambo ry'Imana akoresheje Bibiliya atunze nimba adashobora kuba yabasha kubona uburyo yagira icyo akora yatanga umusanzu mu buryo bw'umwuka ngo itorero ryongere gusubira ku rufatiro nafate Bibiliya asenge abe ariyo agumamo agende nk'uko abandi bose bagenda yicare yumva atega amatwi atahe ariko mu gihe gikwiye Imana izatanga igisubizo kuko ntago umurimo w'Imana Imana izemera kusenyuka abakozi b'Imana ntago bawuze kandi inzira z'Imana zisaga igihumbi ntago kuko kw'Imana kwaheze ngo inanirwe guhagarika ikibi mu gihugu ahubwo inuka isaha y'Imana ibiteragera kugira ngo noneho ikure ibyo bisitaza byose mu buzima kandi Imana ibyo ngibyo iraza kubikora kubera yuko Imana yambwiye yuko hari igikorwa iteganya kuzakora mu gihugu cy'u Rwanda kubyerekeranye n'amadini n'amatorero kubyerekeranye n'amadini n'amatorero abakozi b'Imana uyu munsi wa none ntago bari gukora uko bikwiye ahubwo bari kwireba abo ngabo nabo bafite uruhande rwabo hari abahanuzi b'abanyabwoba batinye gukorera Imana hari abavugabutumwa nabo bagenda bagoretse ibiri batambitse ibirenge abo bose Imana iraza kubyikorera kubera ko nta mwana w'umuntu uraza gufata umushumba pasiteri kanaka cyangwa afate revira runaka amubwira ati kora gutya bikunde buretse mwuka w'Imana wenyine mwuka w'Imana niwe ushobora kongera gusubiza abantu ku murongo bakongera gukora iby'Imana ishaka Imana irambwira ngo rero mu gihe kitari kinini iraza gutanga igisubizo ku itorero rya ADEPR abantu bararivuga uko bashatse ryabaye iciro ry'imigani koko ryari itorero ryiza niryo twavukiyemo ariko uyu munsi wa none ryabaye itorero ryabaye ikibazo kugira ngo ribe igisubizo ku bakristo reka twumve ijambo ry'Imana icyo ritubwira dufashe turebe mu ijambo ry'Imana turebe muri Luka 8 turebe muri Luka 8 umurongo wa 5 nsomero ugeze ku murongo wa 8 n'undi mirongo itatu gusa yego Luka 8 umurongo wa 5 kugeza ku 8 adusome mu izina rya Yesu umugane w'umubibye 5 naho yaho ngaho umubibye yasohoye imbuto
akibiba zimwe zigwa mu nzira barazikandagira inyoni zo mu kirere zirazitoragura izindi zigwa kukara zimaze kumera ziruma kuko komeza nta kibazo kuko zihabuza amazi izindi zigwa mu mahwa amahwa amerana nazo araziniga izindi zigwa mu butaka bwiza ziramera zera imbuto imwe ijana indi ijana bityo bityo amaze kuvuga ibyo avuga ijwi rirenga ati ufite amatwi yumva niyumve amen imana igumugisha amen imana yambwiye ngo byabaye itorero byiza ry'umwuka barabiba imbuto zirera izitaguye ku rutare zirera izaguye ku rutare nyine uko nazo ine ziragwingira ariko uyu munsi wa none aho bigeze uyu munsi za mbuto zeze uyu munsi zabuze iki ntago zikibasha kongera kwera ngo zigende zizamuka ngo dusomye ijambo ritubwira ngo zera 30% gucyo gucyo zigenda zera uyu munsi imbuto zabibwe ntago zikibasha gukomeza kwera ahubwo uyu munsi wa none za mbuto zose uyu munsi ziri kugwingira izaguye ku rutare nazo zaragwingiye nyine uyu munsi wa none ijambo ry'Imana ryabibwe uyu munsi ryabaye nk'amazi asutswe urutare kubera ko ntizishobora gushora imizi kuko ridafite aho rishorera imizi ariko imbuto zaguye mu butaka zareze ni ukuvuga ngo imbuto zaguye mu butaka zikera nyuma uyu munsi wa none zirimo zirahunguka zikabimfabusa kandi ubundi imbuto iyo zihungutse ubundi zirongera zikamera zikongera zikera zikomeza zikera ni ukuvuga ngo itorero rero uyu munsi wa none imbuto babibye zamaze guhinduka ibihuhwe zamaze kuba imfabusa ni ukuvuga ngo imbuto zabibwe uyu munsi wa none nta musaruro zigitanga ni ukuvuga ngo zabaye nka zazi n'inyoni zariye zabaye nka zazi zo ku rutare kandi ubundi imbuto zagombye guhora zera igihe cyose Yesu yabonye igiti kitera aragifata aragitema kuko ntacyo cyari kimaze uyu munsi wa none natwe rero tumeze nka bya biti bitakera imbuto nubwo turi abantu ariko imbuto zacu twagombye kubibaza ikera mu banyarwanda ni imbuto zo kumenyesha abantu ijambo ry'Imana ariko uyu munsi wa none ijambo ry'Imana turimo tubiba turaribiba ku rutare turaribiba ahantu hatari ubutaka bwiza turaribiba ahantu hadashoboka ko zishobora gutanga umusaruro niyo mpamvu uyu munsi rero Imana yambwiye ngo mbwire abanyarwanda yuko bagomba kuba maso bagomba gukanguka bagakora kubera ko Imana ije guhemba kandi Imana ije no guhana kubera ko abantu banze kumva babwiwe kenshi bamwe barumva ariko abumva nibo bakeya niyo mpamvu ijambo ry'Imana rihora ari rimwe ntabwo ijambo ry'Imana rihora rihinduka iki Imana ishaka ku banyarwanda nuko uyu munsi wa none bava mu byaha icyaha cyahawe intebe icyaha kirashyigikiwe ubutunzi burashyigikiwe aho kugira ngo bashyigikiwe gikire ijambo ry'Imana reka dusenge Imana message irarangiye yatambutse message niyo ntago njye ndenza yego ariko mbere yuko usoza nubwo imvura iguye umuntu yakwibaza utanze imbukije ubutumwa ku itorero rya ADPR umuntu yakwibaza kubera iki message nyinshi ziri kuza ku itorero rya ADPR Imana yo gutuma cyane kuri ADPR ese hari amasezerano yihariye Imana itanye na ADPR ndetse ari kubahiriza itorero iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ababaye cyari mu gishya buri ADPR ya kire Yesu ni itorero ry'umwuka ryemera mwuka wera bemera kubya bwa kabiri umuntu ababaye icyari mu gishya muri Yesu Kristo ni ukuvuga ngo nimba ryari itorero ry'umwuka kuko hejuru mu rusengero yanditse ngo umuri wa Pentecost uhore waka ku gicaniro ibyo ni isezerano ni ukuvuga ngo isezerano rirahari umuri wa Pentecost warazimye kandi bo bari babyiyamirije yuko uzahora baka ku gicaniro none umuriro ku gicaniro uraka cyangwa warazimye ni ikibazo ikindi kintu umuntu yakoze kugira ngo dusobanure wavuze ngo ari ukuntu ngo umuntu nazajya atera undi nda bazajya bahuza ngo kugira ngo abahagarike ahubwo babashyingire ese ushobora kudushyira mu rujijo hari ukuntu umuntu atera undi nda njya mbibona ariko ugasanga rero ntibanakundanaga bazabashyingira ku ngufu bazabubatse umuryango nyarwanda sizango z'amakimbirane bazabaye kurema
kubera ko bujya biruhije kureba umutima w'umwana w'umuntu icyo atekereza yego buriya abakobwa bajya bakunda kugwa mu mporero mu buryo bo batazi abasore bakunda kubabwira ngo barabakunze ariko mu by'ukuri batabakunze yego none se ukunda wamukoresha icyaha oya ukunda nago wamukoresha icyaha ahubwo wamubwiye ati nubwo turi abakene shaka ikese byinanye shaka ebyiri dushake n'abantu badushyigikire dukore ubukwe yego aho rero byabigaragara yuko nimba umuntu asambanye kandi umunyacyaha umugabane urazwi ntago wakunda umuntu ngo umushore mu cyaha yego aho ngaho rero niba mubwira ati wowe ndore umuntu wamuteye inda ashobora kubyanga cyangwa se akanabyemera ubwo aho ngaho nawe urumva umuryango bazabubatse umwuka w'Imana aba yakimuriho ntamubwiye ati dore wakoze icyaha ihane ubane n'uwo wateye inda bikomeye yuko umuntu umukozi w'Imana ashobora gufasha ba bantu akabahuza bakabasha kubyemera cyangwa se bakubaka urugo rukaguma ku mugani w'Abarundi dushobora kubakwa ejo rukarwasenyutse yego aho biba bikomeye ibyo iyo wahanura kuvuga butumwa butambutsaga ko bizaba ese bizaba ryari umwuka w'Imana nta hari igihe yerekana igihe runaka gifatika ukaba wavuga ngo ni mu kwezi ni mu myaka cyangwa se ni muke ariko njye mu masezerano yanjye n'Imana nayisabye kutazigera mu buhanuzi bumwe buryama bukamara imyaka itatu bukamara itanu mu mateka yanjye mpanura abona hanuriye ibyo nabahanuriye byose byarabaye ntago rero navuga kuri kamera ngo yambwiye umunsi bizabera itabimbwiye igihe icyo nasabye nicyo ibyo mpanuye Imana igi bishyigikira bikaba kandi mu gihe kitari kinini bikaba mu gihe gitoya yego ntago igihe rero yakimaye ngo mvuge amezi cyangwa se umwaka icyo nzi nuko bizaba kandi ntago bitinze urakoze cyane turi Rwanda ku musozo w'ikiganiro cyacu ariko mu butumwa wagiye utambutsa werekanaga yuko ADPR yasubiye inyuma ariko nanone ugatanga isobanuro abantu kenshi bavuga ko ikibazo ibibazo biri muri ADPR intambara ziri muri ADPR amakimbirane ari muri ADPR umwiryano muri ADPR abantu benshi wahoraga bumva ko bavuga ngo umuvugizi wa ADPR ni uzanye ibibazo bwana Ndayizeye Izayi ibibazo byose biri mu itorero ni uri kubizana ni uteje akaga ugasanga nawe ugasanga societe abakristo ugasanga ntibamwakira neza ariko umutumwa utambukije wavuze ngo ikibazo ntago ari umushumba mukuru ahubwo ikibazo n'abanyetorero bose ntago ari Ndayizeye ikibazo si Ndayizeye ahangaho cyo gitambuke kibaye ukuri yego nkibaza noneho icyo twamaje kumenya yuko ikibazo ni umukristo wese agifitemo uruhare ubwo habaye kutaba amaso rwarukunguru yinjira ariko se ibyo washe kuvuga ikibazo muri no minsi mu bakristo mu makorali mu barimbyi mu bahanuzi byavuga yuko induru iri muri ADPR urusaku guhangana kudahuza imvururu zose ari umuvugizi wa ADPR Pastor Ndayizeye Izayi kwari ubiteje kwari uteje akaga mu itorero ADPR Izayi ataraza ADPR yari imeze neza Izayi ataraza twari duhuje Izayi ataraza abahanuzi barahanuraga ariko mu byuvuze wavuze ngo ikibazo ntago ari umuvugizi wa ADPR ikibazo n'abanyetoro bose urongera uravuga ngo Imana ije guhangana n'abahanuzi banje guhanura bitwaje ngo bababujije guhanura banga kuburira abantu nyama nta muntu wababujije ariko uyu munsi aravuga ngo ADPR yanze abahanuzi igihugu cyanze abahanuzi ariko wavuze ngo nta muntu wabuje abantu guhanura reka ibyo tubyihorere byasobanutse ko ikibazo ari umukristo wese wa ADPR waba waragiteje wese agifitemo uruhare ariko ndagira ngo utubwire muri kano kantu tutarasoza mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi ese ni iyihe nsinzi ni uwuhe muti twumvishe ko ibikomeye byamaze kwinjira ariko hari n'ibitarinjira kandi tutabaye maso byaza nihe nsinzi twakoresha kugira ngo iki kibi kitaza mu itorero cyangwa se n'icyagezemo kibashe gusohoka umukristo wese wa ADPR umupasiteri umushumba umudiyakoni umuririmbyi umukristo usanzwe akora iki uyu munsi bibiliya iravuga ngo twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana duciye bugufi duhereye mu bashumba tutarebye amatitire tukamanuka tukagira mu bakristo yego tugaca bugufi tukareka icyubahiro igisubizo cyaboneka ariko kuvuga ngo Ndayizeye kuvuga ngo Izayi n'abandi bantu nk'abo ngabo ibyo ngibyo nta kintu bishobora kuba byamara kuko nimba ari umuvugizi w'itorero ntago
akora umurimo wenyine akukubana n'abandi yego kuko buriya umwami agira abamugaragiye n'abamugira inama uriya ntago ashuma igitorero wenyine ahubwo bose bari mu kirere reka nkwereshe iryo jambo bose bari hejuru twemera guca bugufi nibwo igisubizo kizaboneka iyo turebye muri biya tugenda tubona bagiye baca bugufi bayonana abandi kubera ko baciye bugufi imana igahindura iki ibihano ikabikuraho muri ADPR nibemera guca bugufi icyubahiro bakakireka bakabishishikariza abo bashinzwe kuyobora itorero ryasubiye ku murongo wacyo ryahoze bakirukana icyaha bakarwanya ubutinganyi bakarwanya ubusinzi ikitwa icyaha cyose kikavamo mwuka wera bakamureka gakora ntuhanure ngo bagukomange mwumva ngo ciceka ngo wowe nguhanura guti nguhanurira muri bibiliya gusa aho ngaho igisubizo cyaboneka ariko bidakunze ngo bahere mu bayobozi hejuru babiganireho bace bugufi bemere bayoborwe na bibiliya nta na kimwe wakuyemo ngo kuko nta kiri muri bibiliya cyo gutabwa yego bibiliya kugira ngo ituyobore ese basanze mwuka wera abayobya cyangwa ari abayobora mu nzira kuki imyaka yatambutse yose mwuka wera yarayoboye itorero bikaba byiza nk'uko babivuga kuki uyu munsi bumva ko mwuka wera atakiri ngombwa ubona biterwa n'iki nk'umuhanuzi mukozi w'Imana cyane cyane wanaribayemo igihe kinini cyane n'ubushobora kuburirimo ntago nyiririmo narivuyemo kuko yewe mu buryo bwanjye sinyangira ikintu kimeze nk'agahato nshaka umuntu agire kwigenga agire demokarasi mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka ntago ngiye wamfata ngo mpfundikirane ushyire mu kibindi ngo ninceke ku nkomanga ngo nceceke abakozi b'imana rero nibemera mu guca bugufi nta kindi bazakora bazasenga basaba imana imbabazi ntibasaba imana imbabazi imbabazi z'imana zirahari izabababarira basubize mwuka wera mu mwanya mwuka wera akora imirimo bihana ibyaha ikibazo ni ukwikakaza twe tukerekana ko dukomeye bitewe n'abo turi bo ntituva mu cyubahiro tugasenga imana tugaca bugufi tukemera ibyaha byacu tora ryasubira ku murongo icyaha barakizi ntabwo twaje kubigisha bamwe baturushije no mu myaka mu burambe mu myaka mu itorero ntabwo uyu munsi wa none icyaha cyinjiye mu itorero rya ADPR kubera ko ari abaswa cyo ngisubiremo ntabwo ari abaswa ni abahanga kandi satani nta muntu atinya kurasa umwambi bibiliya bavuga ngo ntabwo turagera aho umwanzi atarasa umwambi bibeshya ariko bagezeho satani atabarasa ariko ntabwo ari byo kuko dore yabarashe byagaragaye bagiye guhabwa uburenganzira bambara uko bashaka bakora ibyo bashaka nk'abandi bose tumva itorero babaye nk'aho bashyize ku isoko riri mu ipiganwa wahagenda ukarigura rwose uyu munsi wa none nsa n'abarigurishije yego ku mwuka wera nimba atagikora gusa urumva ari igihari riri hari gute suku ako wenda ibyo ari byose wenda haracyari amahirwe ko hari ibintu byakosoka ariko mw'iyo nzira yo guca bugufi nta yindi nzira ni uguca bugufi bigaragara ko umudayimoni ufite imbaraga nta kindi kimukuramo ni uguca bugufi ugasenga ukiyiriza ubusa nibwo imana ikora ibitangaza nibwo imana yongeye ikakugaruka ikabona uburyo witanze wabaye hafi yayo muri iyo 50 yavuze ngo muze mwenyine twihererane mu nsanganiro hatari abantu ni ukuvuga ngo usanze imana ahantu hatari mu rusaku ukemera ibyaha byawe ugaca bugufi utahana igisubizo yego urakoze cyane kuri mesaje utanze kandi ni mesaje numvishe ireba buri muntu wese buri munyarwanda wese buri mukristo wese w'itorero rya ADPR sibyo kuko naho ukomoje ku yandi matorero ho gatoya ndakeka buri wese urwumva kino kiganiro ari bwibonemo harimo agomba kwisangamo kuba imana yambwiye ADPR buriya ni buri imana irafuha imana buriya ntimuzagira ikibazo ngo mubone ngo abahanuzi bose baraza bavuga ADPR muvuge se bavangiwe basaze byagenze gute nanjye nibyo nibazaga ubwo ushobora kubyibaza kubera iki ADPR buri munsi ari imana igutuma ubutumwa buri munsi urese yabyibaza ariko buriya twebwe hari ubutunzi hari itorero rya ADPR ubutunzi imana yabitse muri ADPR nuko bemeye kuyikorera
no kugendana nayo yego buriya no gutunza bwa Kristo bukomeye eh none rero ntago imana yabona intama imwe itakaye ngo yireke nimba ari itorero ritakaye kadukoresha yumvuga ko risigaye inyuma ryari imbere imana igomba kugira ifuhe buriya n'uburakari bw'imana nta kindi kibitera Koko abahanuzi ntago baziranye ntago abahanuzi baba batumanyeho ubwo baza kuvuga iby'Imana yababwiye bisatse kuvuga ngo ni Imana iba yafuhiye umurimo wayo kubera ko haraho waruri warugeze none ukabusubiye hasi yego nicyo gituma abahanuzi baza ari benshi bavuga ku itorero buriya ni njye uri kundanyirira nambabaza cyane shingiye ku byo tugeze kuganira tuvuga ati ese ubuhamya iki ubuhamya bwanjye ubwo muri ADPR imirimo ifatika yakoze ku buzima bwanjye itora rya ADPR rya naho ibikorwa byabereyemo byiza byerekeranye n'uburyo bwivuga butumwa n'uburyo bw'imirimo n'ibitangaza nkiribamo ni ibintu biri hejuru cyane ni ubuhamya bukomeye nahaboneye Imana mu buryo bukomeye mu buryo bukomeye Imana igira ingwara ibikomeye ikanyiza ibigaragara nk'ibikomeye nimba Imana igukijije uburwayi wari urwaye n'urugero yenda bavuga ati yenda uzakizwa n'amafaranga runaka miliyoni runaka ntuzifite n'urugero ukizera ugakira wavuga ngo iyo tora ntabwo ryari itora ry'umwuka waringanye iki isuku nanjye uyu ubwona mvuga ibi ngibi nanjye ubwanjye mba mbabaye kuko uyu munsi wa none mbivugiye no kuri iyi kamera mu matorero nzi mu gihugu cy'u Rwanda nta torero nigeze numva biri ku mutima wanjye nka DPR nanjye ubwanjye ndababaye niho nabatirijwe niho namenyeye Yesu ariko kugira ngo Yesu agukorere igitangaza ukinjira mu itorero utaramaramo n'amezi n'atatu n'ahantu Yesu akorera cyane n'ahantu Yesu yakunze cyane buriya niyo mpamvu ubona abahanuzi baza bavuga ati PDP ntabwo bayanga baba batumwe n'Imana uhubwo ikibazo ni uko Imana idutuma abidutumyeho ntibasubize itorero ku murongo byawe yenda wora ntago uri mukuru cyane ariko uri mukuru ariko uri mukuru cyane uzabaze nko mu myaka yatambutse ya kera uburyo byari itorero rikomeye cyane abantu bose bisangamo kandi bagakira indwara ibitangaza bigakora ntago umunsi ndabona itorero rimeze nka DPR navuga ngo ibitangaza bikoreka nkuko byakoreka muri ADPR ngo mvuge ngo uyu munsi niringira imbe nari guhamiza ntabyo ndabona hari jambo Yesu bigize kumubaza bari kumaza nimba arabigishwa uri umupasi urabizi bamaza ati ko wabibye imbuto nziza none twa turi kubona harimo urundi rukungu rukungu rwajemo rute ati watwemera tukaruwanduza menye nabaye kwibaza ati ni umwanzi wahengereye basinziye araza abiba rwa rukungu aho iki kibazo kiri mu itoro rya DPR nkuko ari akantu bavuze numva ashaka gutinda wavuze ngo ikibazo si uyu nguyu ikibazo ni abanyeto si abantu cyane cyane b'abahanuzi kandi uko abahanuzi ni abantu bareberera umurimo cyane kuruta uko umushumba yareba muri sinzi bari ko bimeze aho si intege nkeya z'abakozi b'imana zabonetse kugira ngo ibyo byose byinjire intege nkeya zabonetse mu itorero abantu bamwe na bamwe tudashaka kumenya bagasinzira ibyo byose bigatuma byinjira mu mukumbi w'imana ubundi kugira ngo umwanzi yinjire ni uko uba utabaye maso bitabaye maso umwanzi arinjira ubo buri itorero ryageze aho ngaho nkurikije uko mbibona cyangwa mbyumva mu matwi yanjye itorero rishinga imizi rirakomera mu gihugu umva ko ibyo bihagije byo gusenga igihe kinini bigenda bidohoka bisiganwa n'abantu bo hasi ni nako kuri kandi buriya uzabaze nk'abashumba b'inshuti zawe yego babaze atari ku mushumba si ukukubaha kose no kugusuzugura ubu ushobora nk'iminsi ngayo yo kwiriza usengera itorero mu cyumweru uzamubaza icyo kintu ubonye ko nabisetse uzamubaza icyo kintu uzumve ko bazakubwira ngo umubare w'iminsi ashobora kwiriza ubusa asengera itorero azi ko itorero ririho ryashinze imizi rikomeye nta kurinyeganyeza byakimutse icyo kibazo rwose kibuje bagitsinda baba bakeya baba bakeya intege nke zarinjiye twizera ko twageze ahantu heza hakomeye kandi ntahabaho kuko iyi minsi kubona wa mugani umushumba wiyiriza biragoye
ashaka gupanga amasenge cyakora abashumba bo mu ntara bacyasenga hari niko numvishe ngo ngo bacyagira ibishye ariko biragoye nanone biragoye kindi cyo nabonye muri no mise wende ujye gusengera ahantu hatandukanye mu byumba no mu butayo ko nanone umukristo ufite ikivuzo ngo kimwuka wera nanone biragoye aya ibose no gusengera abagore imodoka ufite ikivuzo imana ndashaka kuza umwuka wera imese nanone biragoye dore biri bari gusengera barasengera kugira ngo bakire uburwayi nibara gukira urwayi bakire inzara bubaka inzu abone ubutunzi abone ubutunzi urebye nibyo bitatu umuntu urwaye ntiyareka gusenga umuntu ushonje ntiyareka gusenga uwo ukeneye gushinga urugo ntashobora kureka gusenga iyo ni imishinga iciriritse abantu bose bakeneye mu buzima bwabo yego ariko wamaze kugera ku ibyo ngibyo utarwaye utagize gute uyu munsi yakeneye ni ukubaka etaje no kugura vewiti ndetse n'amato yanayagura rwose kamera nk'abandi bose mwuka wera turamujugunye uzi mwuka wera muza kwahaye satani ibitugu mwuka wera muzahurira yesu ariko uzi ko umwuka wera ariyo mpamvu watumaga satani atinya itorero byari umwuka wera kuko bagiye bavuga ngo mwuka rotsa yose ni ukuvuga rero ngo uyu munsi wa none igikenewe ni uguca bugufi abantu bagasenga imana kuko imana ntaho yagiye uko yari iri ni kwera n'uyu munsi iri ntabwo igihinduka reka tugushimire cyane noneho ku kiganiro cyiza uduhaye abantu nibace bugufi bongere basenga kandi bongere bagire inyota n'inzara byo gushaka umwuka wera no guca bugufi koreko kuri nibace bugufi n'ibindi bizatungana ikibazo ni icyubahiro kandi icyubahiro ni ikimana twe tugomba guhabwa icyacu nk'abantu ariko mbona nabashaka ni ikimana kukitwara rwose umwuka wera wazabagihuriye birababashe abantu nibagikoreka babaye abantu badasanzwe imana itugirire neza imana itubabarire si byose ko bimeze se oya nibyo ni ukwihana nyamara nibyo ni ukwihana imana ikatubabarire imana itubabarire dusubize ku rufatiro kandi duterekaho igomba aho tuboneka twishimira reka tugushimire kandi tugusabire umugisha kuri mesaje utambukije ku kiganiro cyiza uduhaye n'ibisobanuro bimwe na bimwe byaherekeje iyo mesaje iyo byose hari ibyo byagiye bisobanuka ariko kandi birashoboka yuko hari umuntu hejuru y'ibi ngibi wakumva adasobanukiwe kandi cyangwa se wabwa ati njye n'iki nakora kubw'ubutumwa nkora iki ashaka kugisha inama ndashaka ko tuguha umwanya hari icyo wongera ku butumwa watambukije ukacyongeraho wamara kucyongeraho ugatanga nimero zawe za telefone kugira ngo uwagize uwo kwifuza kukuvugisha akuvugishe ariko kandi nurangiza udusengere imana mu gusenga imana urazamura cyane n'itorero rya DPR kuko ngo tubwiye nawe urarikunda kandi imana ntabwo yaguha mesaje izi ko utarikunda ntabwo bishoboka reka tugusabe rero nimba icyo wakongera kuri mesaje ku butumwa imana yaguhaye gutambutsa ubyongereho nyuma kubyongeraho utange nimero za telefone unasenga imana bibiri iravuga ngo naho ibyaha byatukura tukutuku byahinduka umweru bigasa na shirenge bishaka kuvuga yuko imbabazi z'imana zigihari abantu rero nibasaba imbabazi imana izazibaha kuko buriya imbabazi zitangira muri yesu kandi yesu arahari icyo cyatumye ajya ku musaraba abantu rero bumva yuko baremerewe n'ibyaha abantu bumva ko bavunitse mu mutima babuze amahoro basenga imana imana ibagiriye neza kuko imana irahari yego reka dutange nomero za telefone ya telefone ni 07 93 854 2012 ndasubiramo 07 93 854 2012 reka dusenge imana yego mana nyir'ubutware mana nyir'icyubahiro turagushimye kandi tugushimiye kuri imana y'ubutware uri imana ikora ibyo abantu batabasha gukora aka kanya mesaje itambutse si iyanjye ubwo ni we wagumye kugira ngo nyivuge nyibwire ba nyirayo nyibwire abanyarwanda abana baza kumvira ijambo rizageraho ribavana naho ribageza kandi rizahindura imitima yabo aka kanya rero nsengeye itorero
nyoherejemo kugira ngo mvuge iyi message kuko iritorero ni itorero ryari ry'umwuka ryari itorero ryafashije imitima ya benshi abantu benshi bavukiye mu bwa kabiri abantu benshi bahembukiyemo ndarisengeye ndisabiye imbaraga ndisabiye ubutsinzi haleluya ndisabiye kugira ngo yongere gusubira ku rufatiro rwa kera imbaraga zose z'umwanzi umwanzi yagabyemo ibitero agateramo ubusambanyi agateramo ubusinzi agateramo amacakubiri agateramo ubugome agateramo ikibi izo mbaraga zose nibyo bitero by'umwanzi ndabisenye mu izina rya Yesu imbaraga zose z'abazimu zitagaciro itorero ryawe narisengeye mana uhereye ku mushumba mukuru waryo w'itorero ukagira kuboroheje ukagira kubadiyakoni ukagira kubaririmbyi ukagira kuba kristo ukagira ku bana bato ndasenze nk'uko ijambo ryawe rivuga ngo umwuka wera ahora igihe cyose akomanga ashaka kugira ngo abantu babashe kwinjira uyu munsi wa none rero abantu basubire ku rufatiro mwuka wera yongere kubagenderera mwuka wera yongere kuba mu mitima y'itorero rya DPR kandi abayobozi baho ndabasengeye kugira ngo bace bugufi icyubahiro ni icy'Imana natwe abana b'abantu dukwiye icyubahiro cyacu ariko icyubahiro cy'Imana kizahora ari icy'Imana iteka ryose ndasabye kugira ngo rero ubavugurure ubavugutire w'Imana yongera kuhamazi bavemo bahinduke ibikoresho muriro w'Imana kandi byera bishimira haleluya haleluya igaragaze nk'Imana haleluya gushima mu gihe tuzumva ko baciye bugufi tuzumva ko wakoze imirimo tuzumva ko imigambi y'umwanzi yaburijwemo tuzumva yuko bamaze kwivugurura itorero wongeye uyu munsi wa none kongera kuryinjiramo wongeye gufungura amarembo umwuka wera agakora wongeye gufungura amarembo umuhanuzi agahanura wongeye gufungura amarembo bakirukana ibyaha wongeye gushyira abakumirizi wongeye kwiriza ubusa kubw'ijambo ry'Imana haleluya tugire neza Yesu uyu munsi wa none ugire neza abanyarwanda ugire neza abenegihugu ugire neza abakuru b'igihugu cyacu ugire neza inzego zose z'ubuyobozi ugire neza abashumba n'abakristo bose muri rusange amadini n'amatorero ntabasha kurondora kwikamera abo bose bamenye Kristo bakamenya ko abaturi umuntu agatanga ubuzima bwiza abo bose bagire neza basubize ku rufatiro mwuka wera be kuri bo kandi mwuka wera ganze mu gihugu cy'u Rwanda icyubahiro cy'Imana iteka ryose amen amen reka tugushimire wowe waruteze amatwi kino kiganiro kandi tuguse kugira ngo ukurikire kino kiganiro cyose ukirangize kandi muhamagara umukozi w'Imana umuvugishe abagire inama abasengere kandi byose biragenda neza ibiganiro byacu ku Musaraba TV nakagaruka Ciao, ciao.